Nari ngukumbuye. Ese ko kumobera gutyo? Se wazajya umobera neza? Oya, byose nanone hasi mobera neza. No. Wowe umeze ute? Yewe, kugira chéri. Wowe umeze ute? Ariko wari unkumbuye. Nari ngukumbuye, ariko wowe wayabona ngo wari unkumbuye. Ubusa ni gutyo abantu bahoberana bakumburana? Mwese uriya nkuhobera none ka. Ayé mi, tèmi bá mi. Wenda ndanyuze. Rero ngo tugende. Unjyanye hehe se? Nyine tugende ahantu ntabwo tugiye kuba tuganira. Yego. Ese turagana hano hantu Sha, hari nta ibiti bimeze. kibazo rwose pe. Ngo wari umeze ute se? Se kuri kunkora nk'agahene? Noneho. Hako abachéri ntabwo uzi ukuntu bagenda. Utese ngo binye. Kanywere wenda, si byiza. Ntureba mana yanjye, arega amateka. Nzanakwigisha n'ibindi byinshi. Nta kibazo, ngo tugende nyine. Mbese sha, bimeze ute? Twaraburanye. Umufana y'inzu ari kutabina ubusu iminsi yose iciyemo utaza kundeba. Arega mana, akazi kawe karagenze neza. Iyo ndi kuri kompiyuta, mana yanjye, biba byasaye. N'ubu nayo ndi mu karuhuko nk'uko natashye no mu kaga ku biro barampamagara. Cyabanza yakorere cyakora. Mba ngira ngo tuzubake cya gitaje kinini. Kinini cyane. Cya kindi cy'amazu angahe? Ubwo ni nkangahe? 12. Funke! Urumva iyi Nta nimba kibazo. aragiye i Kigali, ni nka hariya. Yewe mana, ko nzaba ndi umukire. Uzaba uri umukire. Cyane. Ngo tugende. Mva tugende, nta kibazo, wenda Nyine umva ari byiza. Urumva nyine mba ndi kuhapagasa kugira ngo nyine. Umva jya ukora, noneho ntabwo nzongera kubitindaho kuba watinze kuza kundeba. Nta kibazo. Gusa ujya ubiyakorera ahubwo nize kutanca Umva inyuma nyine. Gusa ntabwo uca inyuma, ntabwo uca inyuma. Yagasa. Ahubwo chéri, umva gusa, ubu se ko tumaze igihe tutabonana, mana, ubu ndi kumva dushaka kwemera. Umunsi twifotora. What? Turifotoza. Mfite Mana. telefone. Eyi, katurebe, eyi, iki ni Niyo cyo. papa yanguriye. Ntiyakuguriye? Sankunda. Aragukunda pe, mana yanjye. Tuze kwifotoza. Turifotoza. Turi bwifotoze rwose we cyane. Maze iyanjye nayibagiwe. Nta kibazo. Nayibagiwe, ntabwo yajya muri utu dufuka duto, za bindi batwara muri bya bikapu bigura 28. Yes we, wakiguze ryari? Nese kari cyo nkoresha mu biro kigura 800,000. Mana we! Kigura Mva twakize 800,000. tukiri bato ubusumana. Ubwo urumva rero ukuntu bimeze. Rero ejo bundi rero nzakizana, dufateho akantu nkohereze kuri WhatsApp, hanyuma bose batubone koko, babone yuko Babone ko n'ubundi kuri chéri dukunda. wanjye. Mbese ubu tuzagomeza utya? Urukundo uzaza guhura nanjye tukaza mu ishyamba ubundi koko wewe. Nese siho erega niho twateguye umunsi. Uyu munsi nawe kukujyana muri lodge i Kigali, ariko byabaye ngombwa ko Ariko no muri hoteli tuzajyana. Muri hoteli tuzajya no ku Gisenyi. What? Kurarayo ibyumweru 3 birahagije, kuko tuzahava mu kwezi gutamerutse kumva bampamagara, nzahita njya hanze, Nta kibazo. Gutunganya Ibyumweru 3 bizaba bihagije. Ibyumweru 3 bizaba bihagije, ariko se banyu bazavuga ko uzaba uri? Nzabanza mbibabwire. Okay, nabi. Ubwo nyine nubwo iswa nimba aramubwiye ko dukundana byataye. Arabizi. Arabizi. Okay, tuzagenda noneho nzajye kujya gufata indege igiye Dubai, twavuyeho. Nta kibazo. Ngiye kwenda ibikoresho, arega biba binakenewe. Nta biba kibazo binakenewe. rwose. Ahubwo se Nimba turifotoza gusa, turifotoreze, twifotoze aka kanya. Si aka kanya, aka kanya. Chéri, kano. Ako. Nagafashe akanya. Reka tujye akantu saa kane tatu. Aka. Mva ngo nari akantu ushaka kudufasha. Sasa uragira ngo mbafashe ko nagakingirizo afite wa mugabo? Wagiye ureka gukeka byinshi, ubwo uketse yuko ari agakingirizo mu Agasha abantu b'iki gihe, hanyuma ubu ngubu hano mwaje Wadufotora. Mushaka ko mbafotora? Twashakaga ko kudufota, kuko aka kanya turi kwifata amapoze adafatika. Mujyeho Tugize neza. amahirwe turakubona. Mujyeho mbafotora, nta kibazo, ibyo biroroshye apu. Ikibazo, uwo mwanya nagomba gushakamo. Abantu bakundana ntabwo bagomba gufotorana nyine ako kantu k'akanya karimo, ntabwo bigaragara neza, ariko byica nk'ifoto nyine n'ubwo byagaragaza ko mukundana. Kugira ngo Nta kibazo, umwanya se niwo foto. Nari mu gihe umujyi wapfa rwose, mujye ko kambafotora njyanye, biraza kugenda neza. Siyo. Akusha ibi bintu kuri ko Imana icyanya wajya ngo mugiye gushyingamo urugi kuko tuvugisha ukuri nakujyanye ko. Umwanya nta kibazo. Ibyo ngibyo nibyo mbona. Ese umusore wakegera umukobwa? Ese ubu uragira ngo mwegere utari? Oya, gutya nibyo byiza. Ariko nungutse kandi gatekerezo. Angahe? Uzi impamvu kamera itari kugenda neza kandi ukabona n'iyo foto ntabwo iri gucya neza? N'umukobwa nuko atamanje kumura. Atagobeye, atagobeye, iyo niyo mpamvu se witwaje? So ntabwo uri kureba rero telefone yivumbuye kandi umukobwa atamanje kunsura. Ndamuhobera, ariko ifoto ize gutya. Funke! No, no, no. Sibumvisha ubu ngo Genda, genda, genda nyine ngo dufotore. Ujye ucisha make. Ubu ngubu nibwo ifoto igiye kuza ikeye noneho. Ngo fotora. Ngo mwongere mujyeho neza, ariko uwo mwanya ntawo nshakamo. Ngaho mufate neza, mufate neza, mufate, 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 mwegere, mwegere, mwegere. Aha. Wenda ushobora kuba ugerageje, ariko n'uwo mwanya ntabwo wari wavamo neza, kuko ibintu nashakaga ntabwo ariko bimeze. Ese uwo mwanya ni Ifoto, ntabwo dushaka umwanya. Ese nyine niki cyaba kigaragaza ko mukundana kandi uwo mwanya uri kugaragara? Nitwe ubwacu tubigiye. Mugerageze Ese ubundi mwegere. kamubwira. Akusha. Kamera nagutegetse ku kamera, sinagutegetse kwiga umbwira ayo Ariko magambo. nanjye ntabwo nagukamera ifoto bimeze nabi ipfuye nk'ukuntu wapfuye wamwegeye umwana. Wenda ntabwo nari sanzwe Napfe mbikora. nk'ingurube, Ariko mu gihe nyine mbikoze ngomba kubakorera ibintu bifite qualité number one. Why are you running? Kubabwira ati egerana nyine mumere nyine nka za rukuze kuri magnet, kuri magnet, kuri magnet. Baravuga ngo Ese ubu uragira ngo noneho? Oya, umwanya wiwureba, umwanya si ikibazo. Banza mbabwire, umubiri ku wundi fresh, ako kantu mugakurikiza, ubundi muhite mwegerana vuba vuba, kugira vuba kaboneka ku nini. Nari nifitiye gahunda mu magaritse, ifite gahunda kugira vuba, umubiri ku wundi nyine fresh nyine. Turakwishyura yacu. Twese turakwishyura. Mugire, mugire. Turakwishyura yacu. Iki gihungu ni nk'ikizeze, ndagaswinyiza kwegerana kigahita kivaho. Ubwo se uri mu nyama Ubundi- mureba aya ngaya. Kandi mu kanya ndakujombisha. Eh. Tu, sinakubwira, sinakubwiraga ngo umwegere ukanga. Uyu mwanya ugiye gufunga urugi, ugiye gufunga ibiki? Mwajya mukegerana neza, uri kureba atari mwebwe muri gutuma ifoto ipfa do. Ariko nyine ndi kubona ari byiza. Ya. Nta Mwegerane neza, mwegerane neza. Ibi bintu muri gukora ntabwo ari byo. Mugira vakara muri kuninza, mbona ifite akazi kenshi. Mujyeho neza. Wogira nyine gira. Mujyeho neza, mujyeho neza, mutongera kuninza nuko Eh, gutya. Fata umwana, fata umwana, fata umwana, ariko ubunebwe. Fata umwana. What? Fata umwana, fata umwana. Uyu we kandi. Kamerama, ibi ntabyo uri kubona, reba umwanya basizemo. Sibyo navuga. Mwegerane. Kamerama, izi foto aho ne Ahubwo ntabwo umuntu wapfa. Amafoto yacu gagiye kuvamo impaka n'ingome n'ibitutsi byose, ibyo ni Oya, ikibazo ni ukubafatira amafoto apfuye nk'uko mwapfuye. Mbese umva n'iki? Ibyo bikaba Urabona hano Umva n'iki? Mbure kubona ibintu bibi nabivuga, mbure kubona ibintu bibi nabivuga. Mwegerane, mwegerane, amafoto aryoshye ameze fresh, ubundi muvane ibyo ngibyo. Iki gihugu ariko mwagera umuntu ukapfa. Ngo buretse ngo mugenere. Turabyikorera mbere. Oya sha, mwice ibintu twebwe tubireba. Nyasi uwo mwanya. Mwegerane, mbafate agafoto kameze fresh, ubundi ibintu bica mu mujyi, ibyo ngibyo si Ngaho gira nyine. Fata umwana, nanjye iyo ni muyi. Unama, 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 unama. Nta mpamvu. Unama, unama. Funke! Ibi ngibi. Reba icyo gihugu egera neza, zoominga neza mani, zoominga neza. Ahubwo iki kijambo nakigura ngo kizominge kuri resani kikigira idadi wazumizo wa musengeri. Krista nawe kari ukurengera ra, zoominge, herekeza hano we, herekeza hano aho hantu. Muzominge, muzominge neza, muzominge neza, egera aho gato, egera aho gato. Ibyo ngibyo twasha. Aha, ibyo. Iyi irabikora nawe nibibona urahita usa Eh, aho uri mu ngo. urekerayo, katurebe. Wongeye wasizemo umwana. Oya, katurebe ayo ngayo, aya arahagije. Uretse mbere, buriya mwebwe ari n'igihe kamera zanyu ziba zitameze neza. Nakomeje kumagara hejuru musubire. Tuje ngo turebe. Musubire. Mwongere mwegerane. Mwebwe ibyo ni ibintu ni ibikiguri. Dore. Wakegeye umwana mwa Kandi ndagukubita. Mwagera umukobwa agakubitwa n'inkuba. Igize hano aka kaguru nawe hano. Iva ahubwo nahinyuzamo hagati bro. Mbabwire igitekerezo, umva abakameramani, umva mbabwire, umva ndetse mbabwire. Oya nanjye uretse manje mbere. Oya, ibyo ngibyo ndabyikoreye, ibyo ngibyo ndabyikoreye, uretse mbanze mbabwire. Hano nguca kandi gatekerezo. Umvise mugiye kujya muba kamera, njye ngiye kubaha pozisiyo mu buryo bari bwifotozemo. Ako kantu siko sawa. Akira. Ahubwo ako kantu wakintu. Njye kujya mbakubita nyine ka pozisiyo nyine ko kwifotozamo. Twebwe dufata amafaranga. Ibyo bintu. Muryame hasi, muryame hasi. Ubundi ifoto iryamye hasi niyo aba ari nziza, muryame, muryame, muryame. Wa mugabo nawe kuryama. No, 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 no. Ntabwo ari byiza. Umva akantu k'akagikoni. Akahe? Ushoboye nko kuvaho ukwereka nyine nk'urugero nyine ibyo nyine ujyamo imbere nyine kujya agafite nyine Cyangwa akantu siko kakamerama ako kantu niko sawa none turakomeza ngo Reka sibyo bintu biba biragira. Yava mani mu rukuta. Oya Ayé mi tèmi bá mi. Fúnkẹ́. uzi n'abamisi yabifotoza yiyengeye nawe. nese ubu ahantu hari umwanya ariko nyine No. n'umukobwa ashobora kuba yararwaye imbasa ariko umugorora nkabona byapimye Yes, si ngo mujya nyine ibyo nakwerekaga hari ibyo ukora. Bitajyanye njye wagira bijyanye. Sibi. Ibyo aka kaguru ariko akagize gutya nyine oya uranyura akashyira hejuru nyine kugira ngo ifoto igaragare neza. Oya, ibyo ntabwo twe tubishaka. Mushaka icyo akora ko tutaribonemo uno mujyamo kameramani twigire mu kazi. Wagira ngo ni porotayo kuruba nicamo. Mujye. Muvambereka. Uzi ko wagura porotayo kuruba nicamo wa mugabo. Ibyo. Mwegere neza, mwegere neza. Bazuminga kameramani. Nzuminga sha. Mushyira kamera ebyiri, mushyira kamera ebyiri. Muzi imisaya. Aha. Yes. Mwahuje imisaya, imisambi ikavuza induru koko. Ariko kameramani sha hari agatekerezo k'ingabo nungutse. Muhaguruke mbabwire. Muhaguruke. Ibi ngibi nibyo umuntu akopeza umuntu yarangiza akamubwira ati ngo zana ikiboroshire ngo unyandikire aho hamwe. None Mu gihe twakababwira dodo reba iyo foto. Mumbare oya mumbare mundebe. Uzi ko bamvunye n'umugongo mani. Uru rutwe cyarugoretse nk'umuhanda wa nuza nta nubwo ari uwa gari ya moshi. Ni nk'uwa eritikahu. Wagira ngo iki ni cya kizenguruka uva ku cyambu ukatahera. Mu mpengeri. Ingoma. Umva akandi gatekerezo. Uno mutwe wagira ngo ni ukuri ni uwa wagira ngo ni umutwe wa bisi ugiye wakata ikondo. Uzi ko wagira ngo ni kontineri wani. Ko wa mugabo uru rutwe rukuye. Gatekerezo. Uko turi batatu hano nta muntu wajya kujya ari we bitabikora nyine tukareka n'ubu tugahita tumukuzaho nyine. Undi niwe yakemera bro. Ubundi se ngiye ko nzi no kwifotoza reba kino ngo Uhita ugira ngo kiba cyahenye, kiba cyahenye mwa. No. Kabanza kubwire ikindi kintu utaruzi. Uriya muzi uriya mukobwa nawe yakunda nawe ibintu Ibyo gufatafata nyine. Buriya ntibyatabikora wowe ugiye ukamufata. Ako Byatabikora. gatekerezo tekereze kabisha ni inyamibwa ahubwo ako gatekerezo ni Ahubwo se kare kose waba. Imana yaravuze ngo nubura ubwenge izakureka. Ibyo byose nyine nta kintu wumva. Ariko sheri igihe bakatubwiriye ngo twifotoze neza byakunaniye. Byananiye se ahubwo njye nawe ubwo byananiye. Ngiye Ese ubundi twese bari kutubwira ngo harimo intambwe, ngo harimo inuza, ngo umwanya ngo harimo nk'urugi. Nese kuwumaramo byakunaniye. Umamo byananiye se urabona ndawumara ute? No, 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 no. Imeze neza. Njye siniyumvisha ibindi byanyu. Amafoto se ahubwo ariya mafoto wabonye ari mabi. Ari wabonye ari mabi. Mabi nyine uriya mwanya se genda ushaka. Ubu rero njye nawe ubu twahita dushwana. Ndirigenda ahubwo njyewe n'ubundi. Ayo usura urakaga ibunuza. Narukumva kamubwira uri ku. Fúnkẹ́. Enda hano nyine. Ayé mi tèmi bá mi. Ese ubundi amafoto yose rero twazaga Ariko kambabaza igihe mwareye muvuga muzi ko mutari ku ubu we hano ubu uje kwenda iki uje Bigenze bite mwa? Genda wa mugabo. Mubyorore mwana ibyo muzajya kubibaza ba nyoko. No, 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 no. Kandi sheri waba uriya nakurusha kwifotoza neza ukaba umukubitiye ubusa. Mukubitiye ubusa. None uhamagara ya ngurube y'iwanyu uze mwifotoza nyine. Ahubwo we aze. Aze hano kwenda iki? Nese niwe wampamagara. Narase ku Ngo mama muhamagara aze none. Andusha iki? Mu gitondo. Mu gikoni? Mu gitanda. No, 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 Mu gikoni guteka. Nizere. Ndavuga ngo mu gitanda kumva mu gikoni. Ntukasakuze urabura ukuntu uri kumwaza imbere y'abantu. Iki nanamuhamagara. Niba ratamuko akantu gusa ni sawa. Pe. Wanyumva. Wanyumvaga rata? Nakumva. Imana Ajya ishimwe. nakumva pe. Uno mugabo uri kureba. Kumvira injereri. Tuzi utagwana hano. Uno mugabo uravuzuye, icyo ni icya mbere cyo. Bakubwira ngo wegere umwana bafate agafoto, tuza Ese manza ubundi nkubwire. No mu gitanda niho banagufeta. No, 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 no. Kabanza nkubwire, ariko bajya ntibakavuga ibikondamye ngo imihoro irakare, wumvishe? Kandi sha mukobwa sha, njyewe none imbeba ndazikubita zose nizo mu nzu nkazisohora sha, ariko nk'iyi tu so nk'uyu nguyu wa mukobwa. Ngo genda azagukubita. Kameramani, Nawe twifotore. uzasohoka. Ashe genda sha, Oya. genda. Ashe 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 ashe. Umwuje umwuje. Ashe genda aho aravoma mwana, ho shigendere mwana. Cyangwa aho reka badufotore. Ay, cyangwa dufotore neza she, gusa gutangiye gushyiramo bya byanya, kandi ibyo byanya nibyo nanga. Eh, cyangwa aho gutya. Yewe, na ndabona naho mutana. No, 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 no. Oya, nawe ugira yuko byakunaniye muvandi, ave njye manze nkwereke. Mbese ubu ngubu Ubwo ndamukunda. No, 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 no. Twicunga, twicunga, twicunga. Sha, urandebera ngo ino mbwira tubonereza amana. Sha, urebye icyo Uriya mwana bitwaye. nimujyane, nimujyane. Mbega umwana sha, uno mwana, uriya mwana uriya mwana yari afite ku bintu. Urandebera? Amataye mwana. Gifite ibintu byo kuri bwombo bwombo. Mwana nande wakubise mwana twebwe Urumva, nari ndi guki. Mwana, muva muri Uriya mwana muri kunshyushya. Muva muri ibyo mwana, muri tugende mwana. Enda tugende mwana. Byasa. Nakundi nyine na mwana sikaravoma mwana. Kucyifotoreza. Aya mwana wahagarika ku kabari mwana moshe. Nakubwiraga ngo egera icyana. Ukigira imbwa se wowe.